Ariko amakuru sha? Ni meza, Kanyo. Umeze neza? Uri grand frère, ndakubaha. Ntabwo ndi grand frère w'abantu bagufi, ndi grand frère w'abantu barebare. Ndanakwiyamye, ntuzongere kubivuga. Niko mwese muranseka, mwumijwe n'iki? Ntabwo yanjye natwereye mwebwe mukodesha imyenda. Ahubwo se Papa Sava? Ese nta kiyiko ufite, Ndimba? Ko ndeba nta biryo nabonye. Iyo bavuze ngo headmaster, baba bavuze iki? Headmaster. Eh. Headmaster ni wa muntu uba ufite umutwe munini, ni umumaster nyine. Mama, dore wa musore nakubwiraga, nari muzanye ngo akumenye nawe umumenye. Nuko ni byiza, twishimiye kumumenya. Amakuru yanyu? Ni meza. Nta kigo nigeze nigaho. Ibihembwe ibi, agahembwe kamwe kabaga gahagije. Nubwo nafungaga agahembwe kamwe, nabaga natsinze, nitwaye neza. Ubundi akumweraka iwanyu direct, zaza n'umubyeyi oya, zazane papa oya, iwanyu direct.